murabona uburyo ushobora kunyongera umugabo yacishije inyuma urayinyongera neza ikinjira mu nguni zose z'igituba ukayinyongera neza yashigira muri yaka yo gutikura ukabijya bigenza gutya gutya mwabibonye ejo mutazasenya ingo zanyu ngo ntabwo nabigishe kunyonga njye mubikora gutya neza ntuzitinye ngo uri munini nanjye ndi munini buge ariko ndabizi kunyongera umugabo ujye ushaka kunyongeramo umugabo wawe ugaranye uramanuka ukamanuka akinjira mu nguni zose z'igituba cyawe neza ukayimanukira gake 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 yashyira mu rwego rwo ashaka kurangiza ko vuba vuba ukabikora vuba vuba ahandi muri burangirize rimwe yarangiza nawe ukarangiza yarangiza ukamusoma ku itama ukatamurangiriza rimwe nyonge mwanaume mwanaume wase wanaume wase wa sasa ni wa kunyongewa so mwanaume ngo unalala sa kimti umugabo ugomba kumunyongera ahandi ari buyumve ukamuha ukamuha akagihaga pe washaka ukaninyaza nshuti yanjye ikintu cya mbere iyo ukojejeho nk'urutoki ariko ugatuzaho urutoki ugakozaho urutoki usa nk'ukozaho ewa horoshye gakeya woroshye gakeya pa ndatsirimaho none ubwo kuntu ugenda ukozaho aba yumva uri ku kirenge uko ukozaho isuwera ahita aza mbese nyine ukagira ngo agahita yumva mu mutwe we ibintu birahindutse agatangira kwifatira igitsina cyawe ashaka kukishyiramo ujye ukimwima abanza asare nutangira gukozaho gutya wenda wikubitira wumve ngo mwami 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 uri kubyumva mana nyagasani we noneho use nkaho ugiye kwimushyiramo ufite umutwe w'igitsina cyawe ukoze muse nkaho winjira noneho numara kugikwega uzahita utangira azamuke azamuke gace agira ngo ajye guta gikubitamo cyose noneho uzahita ukimwima naho numara kukimwima reka nkwe birakabanga ariko ubanza ukora subscribe njye ntabwo nakubwira ikintu kibanga utarayikora ako nimba umajije kuyikora reka dukomeze noneho nkaho ngaho nyine uzaba umaze kuyita uyimwima nushaka uzase nk'umukora w'umujejesha uhita wigendera do njye mbikubwiye numara kugenda azahita kwirukanka inyuma ugire ngo ahubwo uratewe nubona udatabaje uzambaze ariko ukagira ibyaha gufatira nko ku muryango uhita gucakira agahita kwegeka ku gikuta rero nk'uko nguko uzabona umukobwa washatse imibonano mpuzabitsina cyangwa se umumama washatse imibonano mpuzabitsina mvuze ngo iki aba yabaye tekite mudu cyangwa se ntayafite ni ngombwa kuyimujyanamo niba utangiye kumubona ntabwo uhita uyishyiramo ngo reka mufite nyishyi uranyaza niba n'igituba cy'umugore kidafite ububobere uramunyaza kugira ngo kizane ububobere ukamukubitira bigira nyuma ku buryo yanakunyara mu maso iyo utangiye icyo arabubera byahatari ntabwo kurongora umuntu kunyaza ntabwo ari uguhita uwacu ngo reka nshyiremo ngo ndanyaza kunyaza utangirana nabyo kugira ngo ubone inzira irakugeza mu gituba cy'umugore neza mu bubobere ko ntabwo wajya kuzana ububobere wabanje wayishyiramo kuko wowe uzana ububobere kunyaza rero biterwa n'ukuntu uryamanyemo n'umuntu ese ni umugabo wawe cyangwa se n'uwo mukundana ushobora kuryamana n'umukobwa nabwo kurongora ari ugucumita gusa kurongora habamo ibintu byinshi hari ukunyaza hari ugucumita hari ukumukoresha positeri hari uwe hari igihe wanagusisa ariko turi ku nyigisho ivuga ngo kunyaza wowe mugabo ushobora kuba uri kurongora kandi cya mbere cyo iyo urongoye umukobwa ntumunyaze aba abona ko ntacyo ukoze ahubwo mu gihe uri kurongora umukobwa nk'usutamye ubundi ukajya uzamuka wongera umanuka uzamuka wongera umanuka noneho muri kwa kunyonga nyako ushobora gucishamo ukajya unyonga unyonga gake gakeya unyonga gake gake akana kwihuta noneho uko umugabo agenda azamura ubushyuhe cyangwa se agenda agira gushyukwa bikomeye nawe ugenda wumva ko urwagihuta yamaze kubyimba cyangwa se yamaze guhagarara gutya kuko uba wicaye gutya ugenda uyumva nawe igenda ikura urayumva uko ikura noneho nawe ukayinyongera neza fureshi iyo umaze kumva ko imaze kubyimba umugabo uriya nawe aba yageze ku rwego
bwo kuba byakuganiriza cyangwa se nawe mu gihe uri kunyongera umugabo ntabwo ari byiza ko unyongera umugabo ucecetse cyangwa se ntabwo ari byiza ko unyongera umugabo urakaye ni ngombwa ko igihe cyose uri kunyongera umugabo ugomba kuba uri guseka wishimye ufite akanyamuneza umuganiriza utugambo twiza umubwira ati sheri biraryoshye bimeze neza mbese ukamubwira utugambo tugenda tumukurura reka turebe pozisiyo ya kabiri ushobora kunyongeramo umugabo umaze umugabo akaba yarangiza nimba muri gutera akinyuma umugabo urabizi ko wowe mugore uwa ariko ngo hari uburyo ngo nkisiramuye wa mutwe wayo ngo yo arimo arawukoza nkaha ngo kwitako ngo umva ngo uburyohe ngo budasanzwe erega ibi uriya mutwe ubunyerera ntushyira none wari ukuntu barasiramu ari umukara kiragiye kimukara kikaribora uko nabivuze nka cya gitwe kimiri yaba ari gukozaho itarinjira utuntu tw'uturenda gutya nyine itangiye tuzana tugusiga hafi kibero agukora itarinjira itarinjira uburyo ayikwima hari uburyo cy'umugabo ayikwima asa nk'uyikwima akayigeza kumva ayikojeho kumva nongera ayikwiye akayisubizaho mbese ashaka kubanza kuyikaragira ahangaha biragasa nk'uyikwiyemo uzi ko hari n'uburyo cyo kuvuga umuntu ushagara wumva akabona yifata ugahita uyishyiriramo imbere ku buryo icyo yatinze kuyiguhamo ugahita umuhobera ukamukuba ugahita uyishyiramo ndetse na kawe kubera uri kumva nyine irabiryoshye ni ukuvuga ngo ibinanyerera unafataho ku mutwe wayo gutyo ukayikorakora ukumva ko neza uri gukora ku kintu cy'ugutera santima niko nabivuga bumvikanye umva neza nkubwire nawe urya ngo urambaza nka mwarimu utonya numva bavuga abanyeshuri bavuga ubaze ibyo uzi nka mwarimu igitsina cy'umugabo gisiramuye kiryoha kurusha igitsina cy'umugabo udasiramuye nongere mbisubiremo burya nibyo twiye n'igituba kimubunda nkari mbaza ngo igituba cy'umubunda nkari ni igituba kimeze gute igituba cy'umubunda nkari ni igituba kinini pe ni igituba kinini kandi kibyimbishye kigira ipfupfu rinini kandi ku buryo iyo umugore yambaye ipantaro uhita ubona ko gifite ipfupfu rinini maze ngo rero abagore bafite igituba cy'umugunda nkari bakunda kurongorwa bate abagore bafite igituba cy'umugunda nkari ni ba bagore bakunda kurongorwa bacumitwa ariko nta kunyaza birimo kubera ko umugore ufite igituba cy'umugunda nkari iyo umusoka umucumita bimufasha kunyara utiriwe umunyaza we uko ucumita we amavange ko agenda yisuka ntabyo kwivuga ngo n'ubigituba ngo ndashaka kunyaza ngo ndashaka gukorera polisi reka reka we ibintu byo kuvuga ngo amavange ngo arisuka yiza n'utiriwe ubimusaba kuko abagore bafite igituba cy'umugunda nkari bagira umushyuko mwinshi cyane kandi bakunda abagabo ku buryo mwicaranye iruhande rwawe utapfa kumucika cyangwa se ngo we akorohere kuko aba yumva ko akeneye gukora imibonano mpuzabitsina iyo muri kumwe we aba yabyimajinye cyangwa se biba byarangiye kumujya mu mutwe kuko setting ya mbere urabizi ko nawe ari ubwonko nimba ubwonko rero yamaze kwishyiramo ko ashaka gukora imibonano mpuzabitsina ntabwo wamucika ubundi abagore bafite igituba cy'umugunda nkari bari mu bagore utapfa gucika ibyo wakora byose ngo ugende utamurongoye ni abagore bakunda abagabo bakunda imboro nkunda kuryama nifasheho nkajya nikoraho nkumva birashimishije wifasheho akenshi bisanga wikozeho he ku gitsina kuko nawe niba ari kunyohereza nanjye nabiri yashira amasaha nishimira gukora imibonano mpuzabitsina amasaha ya mu gitondo n'aya nijoro mu gitondo ubwo ni ka kandi bavuga ngo ni agasaha kunini mwiriwe neza ubu nizeye ko mumeze neza bavandimwe n'inshuti ubu ngubu duherukana kuri sije y'uko umuntu yanya ku gihe kano kanya ubundi ngo ngiye kubabwira ni ukuvuga ngo umukobwa w'isugi kumurongora ntabwo niba ntabwo wamurongora ngo ahite anyara ntibyashoboka
cyane ko hari igihe ubikora nkawe ari nk'ubwambe urumva n'ubwambe arababikoze ntabwo yahita amenyera ku buryo nyine yabanyara nako byashoboka hari igihe aba arimo kugutinya cyane ko muba mutanamenyeranye nyine atamenyereye kwambara ubusa cyangwa ngarongorane ugasanga nyine nibyo bimutera amasoni ntabwo rero umukobwa w'isugi ku murongo nibura kugira ngo anyare umva reka mbahe nk'ingero nk'ebyiri z'uburyo ugomba kubigenza kugira ngo we wamutegura icyo gihe kizagere aho kigera akumenyere kugira ngo ibyishimo byawe ujye ubibona niba ushaka kwanyara nyine agomba kubanza akakumenyera muri wakumva yirekuye noneho ni ukuvuga ngo niba nk'uwo nguwo aramurongo ari isugi banza umumenyereze umumenyereze ntabwo kurongora umukobwa w'isugi ugenda ngo uhite unyaza ntibyashoboka pe icyo ni inama mbagiriye kandi ntabwo byapfa guhita bishoboka ahubwo burya urushobora kubikora ntabwo gaje tukabana mukomerekeje kurabona hariya batarirekura batariyakira ibyo ari gukora bisaba rero ngo niba umushatse wenda mubana mukaba muri nko kumwe nko mu rugo gerageza kujya umwiyegereza hafi yawe akube hafi nyine mbese ubyegereza kumukinisha kugira ngo agere aho we akwiyumvamo handi muba muri nko mu rugo gatuma umutungura wenda wenda akeneye nk'isomo akumva uyu mukwewe nyine akika bo ndagira ngo tuganire ku bigendanye n'imibonano mpuzabitsina mbese icyo bita kurongora muri rusange ndagira ngo utangire umbwira wowe kurongorana uburyo ubikora cyangwa se no kubyumva gutyo gusa